kabisa abasaba imbabazi nari nabateguye ariko twari twakoranye urugendo rw'amezi atandatu yaraje ashinyagurira imirambo muri kiliziya y'Inyamata ari umugore ngo ari umugore none se mu bantu bagarukiye bagarukiye imana twahuje nabo bahemukiye hari harimo abadamu sanze tuzi ko ari abanyarwanda gushinyagurira imirambo rero akenshi kwa ugarukuzukana kana yarabivuze ntabwo nshaka kubisubiramo ariko kuza ugahagarara wakwifata mayunguyungu wareba wacira wahirikisha akaguru wagira gute uwo mugore ikintu mushimira nuko nta wari wamubonye nta n'uwamubibaraga nk'icyaha nta n'uwamushinje icyo gihe mu rugendo twakoraga kuko tuba twabyumvikanyeho n'ubuyobozi n'iki we yaravuga ati iki cyaha ngewe kira ntawe nzi ariko naraje nshinyagurira imirambo ibyo ni urugendo rw'isanamitima dukora rw'amezi atandatu ibyo ni byararangiye ariko n'ubuhamya kugira ngo wumve ngo nicyo cyaha cyo kuba wazi ukabyina ku mubyimba ukaba wamwaka ikintu wakura isaha mu mufuka wamwaka igitenge kuko yaraje kuko bakina ku mubyimba kandi yarabyicujije neza byose ni ibyaha ariko ari nabo bacuje bakiri bazima uku kwamburwa imyenda kwa Yesu rero guhagarariye iryo sahurwa iryo shinyagurirwa uko gucuza kuko navuga ngo Yesu Kristo imyenda ye niyo yashoboraga kuvuga ati uwo ni wo mutungo wawe yari afite uyu munsi rero abantu bose mu kivuga ngo kanaka yantwariye iki ngiki bantwariye inka y'ibintu nyuma ya jenoside bavuga ati abana banjye bishwe n'inyota warukoye umwe cyangwa se uwagize gute akavuga ati iyo nza kugira gutya iyo batansenyera inzu iyo batagira gute biba byaragenze gutyo Yesu Kristo arakubwira ati nanjye banyatse imyambaro yanjye banyaka imyenda yanjye bayigabanyirizaho nzu ko gucuzwa gusahurwa no kwamburwa ibyawe bivuga arakubwira ati humura ndakumva kandi nkaba nanashimira ko kuri iyi ngingo hagiye haba byibuze guhozwa amarira no kuba hari ukuntu leta yabyibagoboka ariko n'abaryojwe iyangizwa ry'imitungo noneho umusirikare umwe ati Yesu amaze gupfata inka mutera icumi mu rubavu ego Yesu Kristo ati ku icumi mu rubavu hanyuma havamo amaraso n'amazi kuri iyi ngingo ndagira ngo mbabwire ko hari abantu benshi cyane bagiye baterwa amacumu ahazwi n'ahatazwi hari n'abantu bagiye baterwa ibisongo muri kiliziya y'urwibutso ya Nyamata kiliziya yagizwe urwibutso uyu munsi no mu murage wa UNESCO harimo umugore ushyinguye mu mva ye bwite azasura urwibutso muzaze murebe uhagarariye abagore bagiye bangizwa imyanya y'ibanga nyuma yo gufatwa ku ngufu ntibanangizwe gusa ahubwo bagashinyagurirwa ntibanashinyagurirwe gusa bakicwa rubozo ku buryo uwe n'izina rye rirazwi ntabwo ndi burivuge bamushyizemo igisongo mu myanya y'ibanga gihinguka hejuru uwo mugore imva ye ashyinguwe ku buryo bwihariye uyu munsi ari muri kiliziya y'urwibutso ya Nyamata uyu munsi muvandimwe wowe wabonye ibyo bintu wowe uzi ko hari uwawe wabikorewe Yesu Kristo uyu munsi arakubwira ngo banti ku icumu kandi napfuye Yesu burya icumu wari muteye yapfuye havamo amaraso n'amazi nuko ngira kukubwira ngo iryo shinyagurirwa rigera no gutega icumu rigenda rikagera no ku mutima n'ibyo bisongo byose abanyarwanda cyane cyane abamama abakobwa batewe Yesu Kristo arakubwira ati ndabyumva nzi icyo bivuga nzi ibyari byo bene ako kageni ntabwo ushobora kumuhoza hari bikomere hari n'agahinda abanyarwanda guhozwa bigoye kuko nta nubwo byumvikana ariko byibuze hari icyo cyomoro n'igihozo cya Yesu akubwira ati nkumvira imbere ndakuzi kiruta byose yego hanyuma noneho tukanibuka ko u Rwanda hari abantu baje bagendaga muri jenoside twagendaga dusimbuka intumbi imirambo guhunga ariko kimwe mu byara